sudikari wo muri IBM. Murakoze cyane ni by'agaciro ni namahirwe ngize ya mbere yo kuza muri IBM ibyamamare. Ndahakabyije. Ya Karine ameze gute? Karine ameze neza cyane ahubwo arantegereje. Ahubwo tugira banasanga hari uno wamunwaye ntawamenya. Ali Waris na Kigali bo bameze gute? Kirere baramenyere ko nzi ko ari ubwa mbere bageze mu Rwanda. Eh baramenyereye cyane ahubwo biranatangaje urabona ukagira ngo basanzwe bibere na banza ari abase na abase kabisa. Yavuze Kigali wenda abantu bamwe hari abatasobanukiwe ko ari umukobwa wawe ubundi buriya watekereje ute kumwita Kigali? Kigali ni izina natekereje bitewe cyane cyane bitewe n'igisobanuro cyaryo ariko hakaba n'izindi mpamvu bishingiyeho. Kigali urabizi ko bivuga ikintu Kigali nyine ikintu cyagutse kinini yigize gute. No cyagutse ariko mu buryo buri positive kwaguka ugakwirakwiruka ugakanda. Kwanda bijyagura n'ijambo urwanda. Rwanda biravuga biva kuri verbe kwanda. Kwaguka ugakwira mahanga ukigarurira hakurya yose ariko mu buryo buri positive. So nifuzaga ariko n'umwana wanjye yaba umuntu wagutse mugari agakwira amahanga akinfluence akaba role model akaba wa muntu w'influencer ikiza mu bantu no muri societe yariyo yose ndetse n'isi muri rusange. Iyindi mpamvu ni usibye icyo gisobanuro cy'ijambo Kigali ni na ijambo Kigali cyo risobanura ku buzima bwacu. Njyewe navukiye Kigali ndahakurira. Umugore wanjye Karine yavukiye Kigali arahakurira. Mukuru wa Kigali witwa Ali Waris nawe avukiye Kigali ntiyahakurira. So nifuzaga rero ko azajya abonamo ahakomoka yakumva Kigali agategeka niwe wenyine urumva utaravukiye Kigali agahita yumva ko ari Kigali. Ikindi binjiramo cyane bitewe n'amateka yabaye mu Rwanda. Kigali hatwaye mama umbyara niwe yapfiriye, mama umbyara umugore wa mama wa umugore wanjye niwe yapfiriye. Famiye yanjye yose bapfuye n'ababa benshi babi Kigali, abo ku mugore wanjye baba benshi. Mbega Kigali ni ubuzima bwacu. Ikindi Kigali ni yuvuze Kigali ubuvuze u Rwanda. Yuvuze Kigali ubuvuze u Rwanda. Navuga Kigali ni umurwa w'u Rwanda ni igisobanuro cy'u Rwanda. Kandi nifuza ko umwana wanjye w'umunyarwanda ba yakwira amahanga mbega akabazagira icyo amarira igihugu cye n'isi yose ariko bavugana n'amaraso y'umunyarwanda. So urumva rero nibyo bintu byose n'ibindi byinshi byiza byose bishingiye ku ijambo Kigali. Wamwita Kigali ubamaze kugira iki kingana iki? Afite imyaka 3. Umukuru we angana ate? We afite imyaka 6. Wow. Anyuma ni ikihe kintu wari ukumbuye cyane kurusha ibindi mu Rwanda? Mu Rwanda nkumbura cyane ubuzima bwo mu Rwanda. Ni ukuvuga ubuzima muri rusange. Ubwo tubyihutishije ninjiyemo gato nkumbura ubuzima bwose muri rusange wo mu Rwanda. Iyo uvuze ubuzima ni ambiance yo mu Rwanda, uko abantu babayeho. Ubwo bishatse kuvuga ko nkumbura abantu cyane kurenza ibintu byose, inshuti zanjye, abavandimwe, abantu nkamwe, Baston, ba Ivan bande n'abandi benshi cyane. Nagiye ngira inshuti nyinshi mu Rwanda, umuntu wabaye mu buzima afashwamo n'inshuti cyane, bigatuma ngira inshuti nkunda cyane, kandi twakoranye kuva mu mashuri abanza kugeza uyu munsi. Ikindi muri showbiz, abo nagiye mpura nabo muri showbiz, ubwo buzima bwa showbiz muri rusange. Abavandimwe banjye ndi umuntu ufite inshuti z'abavandimwe, n'ubwo aba cousin, abakuzini, aba oncle, abasaza, abakecuru, abantu bose usanga mfite inshuti muri abo bantu bose, ku buryo iyo ugiye kecuru urabakumbura. Ubwo bigahurira na bwa byanze nakubwiye byose by'ubuzima muri rusange bwo mu Rwanda. Kigali, hanyuma tubwira akantu kamwe ko kurya ujya ukumbura cyane utajya unapfa kubona muri Amerika. Ntabwo nawe urashobora mvuga icapati. Amerika nta capati. Kumenya ko nkunda capati byataye. I Nyamirambo ho capati zawo ni aba mbere bakanikurikira. Capati y'Inyamirambo ndayikumbura cyane. Hariya muri Amerika capati zirahari ariko z'inshinwa, nzita ngo ni inshinwa. Ni capati z'inshinwa. Usibye ko no mu Rwanda amaze kubona zimaze kuba nyinshi. Iyo nita capati y'inshinwa ni iyihe rero? Ni ya capati nyine utagura Inyamirambo. Kandi capati zo kintu kitavuga ko capati ari original. Nuko igomba kuyigura amafaranga 50. Nugura capati ukabaguhaye kuri desa, kuri ijana, uzabwe ngo iyi capati iratanda, irenda kuba original ariko ntabwo ari original. Original wayigura Inyamirambo ku isoko kumwimerere, ku isoko ryayo, kandi ukayigura amafaranga 50. Iriya niyo capati kabisa, iyo niyo nkumbura birenze. Kudeshapo ku bantu mwese mudukorera capati Inyamirambo. Hanyuma, Sudi, bivuze iki kuri wowe kubona ntabwo waruherutse kugaragara muri showbiz yo mu Rwanda, warayikurikiranaga ariko ntabwo waruherutse kuyigaragaramo. So aho uhagereye uhise uhabwa kuyobora
ibirori bikomeye ndavuga kuba MC muri Miss Rwanda biriya bivuze iki kuri wowe wabyakiriye ute nka Lisudi ikintu cy'ambere bivuze ntago wenda nkita ibintu rusange niki ikintu cy'ambere bivuze umuntu uguha agaciro aguha agaciro ku ubuzima cyangwa se ukuntu mwa mwarafatanyije mu buzima ariko akaba ari umuntu uzirikana ari ni somo yaba njyewe yaba n'abakurikiye IBM akakanya bakwiye kwiga ikintu bita kuzirikana abanyarwanda muri rusange ni bakiye abazirikana ni bakiye abubaha ni bakiye baha umuntu agaciro uwari we wese buri wese n'urwego rwe ariko ukamuha agaciro ukanamwubahira icyaricyo nicyo kintu cya mbere Miss Rwanda niyo shusho yanyeretse cyari cyane nshimira nyina bampaye ayo mahirwe ndavuga abategura Miss Rwanda inspiration backup babyemeje bavuga ati dukeneye kwa Lisudi ari ugira gutya kuko banabimbwe nkiri muri America na ntari ntaranaza so nubwa naje mbizi ko nzayobora Miss Rwanda urumva ako gaciro ko gutekereza bakumva kuzaza mu Rwanda bakumva ko ugomba kuyobora ibirori byabo nuko bamwe mu bayiyobora twakoranye ibintu ibi bya ibintu byama evenement menshi bateguraga mbere ya Miss Rubikiza mu Rwanda tuyimo abantu babigizemo uruhare rukomeye kera cyane twagiye dukorana rero bari bazi wenda ubushobozi bwanjye cyangwa se nicyo bashaka kwenda giwe nicyo mfite barabinsaba ninza mu Rwanda ngo mbe nzabibayoborere ariko ntibivuze ko mu Rwanda nta bandi bari marimo batashobora kuba babiyobora ariko nuko wenda bazirikanye nange uko twakoranye kera cyangwa se n'ubushobozi mfite bavuga ati reka nuriya tumuhe ayo mahirwe ndabibashimira na mahirwe burya ikintu cyose burya hari abantu babona ibintu byose bakavuga ah uriya ni Lisudi biraya akakwiye kubikora no ni Lisudi ariko umwimye amahirwe ntago yaba Lisudi sibyo aya mahirwe mpaye kuganira nawe hari ikintu ashobora kunyongerera mu buzima bwanjye nkuko nawe hari ikintu byakongerera iyo exchange so ndagushimira wenda mfite ndagushimiraho ariko iyo umuntu buri guha ihirwe rya riri ryose urushimira Imana no ikindi nuko iyo bari guhaye kugerageza kuri byaza umusaruro ya so ni kuryo aya mateka yanjye na Miss Rwanda ko narayiyoboye nibaza ko ari gutyo harimo igisubizo yes kirimo cyane hanyuma wavuye mu Rwanda urumwe mu ba MC bakunzwe kandi bakomeye cyane ntagara ubwa mbere wari ubaye MC ndetse wari no mu banyamakuru bakurikirwaga n'abantu benshi tore kampani rero no kubikubwira uri mu bantu natangiye kumviraho ko haraho nanjye na watumye mbikunda so rero bamwe mu bafana bawe bibaza Lisudi nyuma yo kujya muri Amerika wenda twamubona agarutse I Kigali n'iki muri Amerika akora iki yasigaye akora iki UMC n'ubunyamakuru aracyabikomeza cyangwa UMC n'ubunyamakuru ntago umunyamakuru mbuvuga cyane kuko hari ikinyamakuru nashinze nza gufatanya n'abandi kitwa One Nation Radio ya nza nkushyiramo imbaraga mu butangi ariko ubu navuga ko ndacumbagiramo kuko hari icyo nifuza ko urwego cyajyaho kitari cyajyaho ariko mfitanye n'abandi bagenzi banjye dukorana ikindi ku emusinga byo ndacyabikora by'umwuga ahubwo nimba bafite ibirakare bambwire ntawa ibirakare ibyo bidutunze ndacyabikora cyane ku emusinga guhostinga no kuvuga kwakira ku entertaininga yaba ibirori by'ubwoko bwose ari gishimira Imana kugwa impano yo kushobora kuyobora ibintu byinshi bitandukanye ushaka bishamagiye gute ushaka ibyitonze ushaka ibiri smart ngira impano yuko Imana yampaye iyo mpano yuko nshobora kuyobora ibintu byose bitewe n'urwego rwabyo nkabishobora nabyita ko nabishobora kuko kugeza si ukwiyemera ahubwo no kugeza uyu munsi nuko umuntu wampaye akazi yo muyoboreye akenshi baranshima rwa wabikoze neza so bituma binyereka ko mbishoboye ya kandi nanone ugomba kugaragaza ko kubishoboye ya n'undi uzagukenera azagira ya urebye nibyo nkora ikindi nkora ubuzi busanzwe bwose bushobora gutuma mbona amafaranga ntago nyambutindaho cyane kuko nanone arije nirinda yuko abantu bahindura identite yanjye hari igihe ubabwira ati ngiye wenda ndi umuyede nkora n'ubuyede kugira ngo mbone amafaranga ugasanga hari uhise guhindura umuyede uvuga ndi mba umufundi kugira ngo nshobore kubona amafaranga agahita guhindura umufundi cyangwa ndi umupilote w'indege kugira ngo nshobore kubona amafaranga agahita guhindura umupilote kandi ntago nshaka kwica nanone identite yanjye ndacyari muri showbiz ndacyashaka yuko ubu wenda ndi muri Amerika nkora byinshi bitewe n'aho abonye amafaranga yabonetse ariko ndacyari muri entertainment ya naho ubundi ikintu cyose muri Amerika cyose kimpa amafaranga ndagikora kugira ngo nshobore kuza no mu Rwanda no gusura u Rwanda byiza cyane hanyuma tugiye tubwire urumwe mu bantu bagize uruhare runini kugira ngo showbiz yo mu Rwanda cyangwa se muzika nyarwanda izamuke ibigeze aho igeze uyu munsi wowe uko wabyifuzaga mukibitangira eske urabona ariho bigeze cyangwa urabona ariwo murongo bikiri kugenderamo burya ikintu gishobora kuba kitagenda nk'uko wagitekerezaga cyangwa kitagendera ku murongo nk'uko wagitekerezaga
ariko nanone kiri kurbe irimo irazamuka abantu bize za economiza statistique na math kurbe barayizi kwa kundi bizamuka imanuka mu ma statistique ya kuri njewe mbona umurongo urazamuka bitewe nuko ngiye kugiticyanye nabyifuzaga cyasenda na bagenzi banje ntekereza ko babyifuzaga showbiz irazamuka ariko ishobora kwitazamuka ku muvuduko wifuzaga ariko cyangwa nanone ntizamuke mu buryo wowe watekerezaga ntago mvuga nifuzaga natekerezaga kuko ntago ari twe to dispose c'est dire qui dispose urifuza ariko imana niyishyira ibintu mu bikorwa hari ukuntu numvaga nshasho bizi urwanda mere nk'iya America ntago ari ibintu bishobora kuba mu mwaka umwaka ibi hari n'igihe bitazanashoboka cyangwa se mere nk'iya Tanzania ya Uganda cyangwa se n'iya Burundi ariko kugeza iki gihe uyu tegeranyeje showbiz y'u Rwanda n'iyo Burundi ubona y'u Rwanda iri hejuru kandi kigeje twa turi munsi y'u Burundi igeranyeje showbiz y'u Rwanda n'iyo Uganda eh wana wumvaga ni mu bushorishori na kanuka ari komeza ariko ubu ngubu ntago showbiz ya Uganda yankanga sibyo ya Tanzania iracyafitemo amahere makomeye cyane ariko muri rusange tugenda dubasatira dushiga dufite ama televiziyo menshi dufite ama radio menshi dufite ibinyamakuru ama YouTube channel menshi afasha showbiz kujyana benshi ya biri ku murongo mwiza uzamuka wenda utazamuka nkuko nabitekerezaga kubera ko hari yahazamo abantu ntibarangiye ndu umuntu uri positive nuvuga nkunda ibintu bijyana muri positive bitavuze ko mpura na negative cyase nkritika biri negative ariko nkabikora nanone ngamije kubaka bintu mbega njyanisha muri positive so ikibazo nanone show bizigira muri no minsi usibye banyirayo abo tureba bakituye nuvuga abahanzi runaka ubwo yuvuze banza abanyamuziki gusa n'abandi usanga bamwe bakibura professionalisme abandi nabo ababikunze cyane kurenza gufatanya ngo byarutushe kubaka abandi gusuzugura no kwiyemera n'ibiki ariko n'abanyamakuru muri rusange nabo kenshi baba bafise showbiz muri twebwe harimo nanone abatari abanyamwuga hakabamo n'abanegativiste hakabamo n'abandi babikora ubona bagamije nyine icyo bita haters sinzi mu kinyarwanda nimba iryo jambo ryari ryazamo abahaters ni abantu bihisha inyuma ya technology cyangwa ama social media bagamije gusebya abantu no gusenya ibintu cyangwa se ari ryo uvuga ukuri ariko atari ngombwa mu buryo kuvugamo nifaje arisudi ntutse umuntu ugahita ubihindura icyaha kandi wenda ari mistake nkoze ndu umuntu arisudi ni umuntu nshobora gukora amakosa ndayakora menshi pe ari nayo abantu bazi nayo batazi none ngiye ugafata mistake yanjye ugahita uyigira ngiyewe abo bantu nibo nakita nk'abahaters cyangwa se bandara n'abihimba nabo hari n'ibyo bahimba gusa bagamije abo rero bamaze kuba benshi cyane cyane kuri YouTube n'aba bloggers n'ahandi henshi hari n'abandika no ku ma website akomeye ariko ukabona inkuru iratagetinga umuntu runaka cyangwa se ntabwo ari inkuru y'inform ubundi abanyamakuru tubereho kw'inform cyangwa se utana informe una promoting ariko umunyamakuru bero wo gutuka cyangwa gusebya umuntu ntabwo nibaza ko ari byo itangazamakuru rigamije itangazamakuru gutanga amakuru naba ari negatifu yatange nk'amakuru wishyiraho amakomantere yo gusenya gusebanya ibintu nk'ibyo ya urebye nacyo ni ikindi kibazo kirimo muri showbiz usibye no mu itangazamakuru muri rusange hanyuma ubona ari nk'iki abahanzi nyarwanda bakibura kugira ngo wenda babe bagera ku rwego ruri international mu buryo bufatika cyangwa bugaragara kuko tuvuge wenda for example dufate nk'aba Diamond nayo ntabwo ari uwa kera cyane muri industry ariko ubu urwego agezeho ruri hejuru so ni iki ubona abahanzi nyarwanda bakibura ko talent zo barazifite ni iki ubona gikomeye bakibura kugira ngo nabo dutangire kubabona kuri level zire international mbere yuko nyisubiza hari ikintu ibinyamakuru na IBM mugomba kuzajya mugira mureke tubanze double dushime aho urwego rwa muzika rugeze mu cyane cyane nk'ubu nagiye mu kigano muri BTN hari umuntu wohereje message ngo ni igiki mbona gituma ngo muziki w'u Rwanda utarenga umutaru harya bavuga umutaru sibyo yes utarenga umutaru none ndica ndibaza ese koko muziki w'u Rwanda ntabwo warenze umutaru waraharenze ni ukuvuga umuziki w'u Rwanda ntabwo wageze mu mahanga warahageze icyo twita amahanga ni igiki n'inyuma y'imipaka y'igihugu kandi twumva amakuru menshi ashimangira ko mu Burundi umuziki w'u Rwanda usa nk'urayoboye Burundi ni igihugu ntitukanegrije muri Uganda twagiye tugira indirimbo nyinshi z'abanyarwanda zagiye zihitinga niyo mpamvu mu bihembo bya za hip hop n'ibindi haba huzuyemo abahanzi b'abanyarwanda Tanzania abahanzi bo muri Tanzania basigaye baza abanyarwanda n'amakorabo barayasaba ejo bundi uzumva indirimbo za Meddy n'abari abahanzi bawo na niki bazi imiziki bajya bazipostinga ku ma Instagram yabo abahanzi bo muri Tanzania Kenya nuko n'ibindi bihugu hari n'umushuti wanjye wabaga muri Cote d'Ivoire yigeze kumbwira ko yajyaga yumva face to face ku maradiyo yo muri Abidjan so hari n'ahandi muri za Zimbabwe hari indirimbo ahantu zigera
ke tutamenya kuko tuba mu Rwanda none wowe mu Rwanda ugahora wumva ngo muziki wanu uzajya mu manga ryari ahubwo umuziki urahagera wamaze no kwambuka umutaro ahubwo ikibazo nko kumera nka Diamond si ibintu bihira buri wese ubwo nureyo no muri Tanzania bakubajije abahanzi bameze nka Diamond muri Tanzania wababura ushaka gusaba Diamond yimezewe nka Diamond umukurikira twavuga ni Ali Kiba abandi baza bari muri stage ya gatatu ba Harmonizer ba Raven aba bano bana bashashya bahoze muri riratsinda rya babitaga gutera ya moto bande baraba ni nka batatu ba peti batatu bavuyemo abandi byarabarani ariko Mboso ba Asley ya ubona ko aribo bandi bagerageza hakazana ba Vanessa Mdina bari ba Dimpoz n'abandi nkabo nabo bari muri classe itari hejuru ya Medina Ben utavumwe ntago wambwiye ko Dimpoz arusha umuziki Medina Ben na no urumva so media yagize n'indirimbo yanayitinze muri Afrika sinzi nimba ibitangazamakuru bibiye byifocusing kuri icyo kintu noneho kugira uzabona umunyamakuru wanditse inkuru ifocusing kuri Slowly byakugora cyangwa igitangazamakuru cyavuze ngo kigaragaze success y'indirimbo nka Slowly y'indirimbo nka Habibi y'indirimbo zindi za zino za ba Knowless zizajye zitinga mu bihugu nka za Zimbabwe na hehe ntawo ariko tuju nyine tuzahora tuvuga ngo si umuziki w'u Rwanda uzajya mu manga rya ni tuti focus ikatugaragaza uburyo umuziki wagiye n'abimbere mu gihugu babibone bibatera ishema none barushaho kubikunda uko turushaho gukunda umuziki wacu niko n'inshuti zacu z'abanyamahanga zirushaho kuwukunda ni kurushaho gutumbagira ni nako n'ibitangazamakuru bino mpuzamahanga bizabona ko abanyarwanda bakunda iby'iwabo none bitangiye gukina iby'iwacu ariko ibitangazamakuru mpuzamahanga nibibona nimba bishaka influence mu Rwanda bikabona yuko mu Rwanda bisaba ukiri imiziki y'abatanzania n'abanyakenya niyo bizakina bizigera bikina umuziki w'u Rwanda ariko icyo nshima no kubuzura reba za Trace TV za MTV ukabona akarimbo k'u Rwanda kagiyemo ibintu byari inzozi imbere ariko byari inzozi byagiye bibimpamo ubigisigaye no kurushaho kugumya kugwana no guhangana bikazamuka biturutse kuri media biturutse ku banyarwanda gukunda ibyacu biraturutse ro kubahanzi kurushaho guhuriza kuhuriza ku mugozi umwe gusenyera umugozi umwe no gukorera hamwe mu bumwe none tugashyiramo imbaraga twese hamwe tugakundana tugafatanya tugakunda ibyacu tugagira bizarushaho gukomeza kandi ndabyizera kuko u Rwanda rugenda rutera imbere muri no mu zindi domaine no mu bindi bice ntago igice kimyidagaduro cyo kizasigara inyuma ntago bishoboka nk'uko warubivuze umuziki wo mu Rwanda warenze umutaru unageze kure cyane ko nubwo no mu maradio yo mu Rwanda cyangwa muri media zo mu Rwanda urebye ama playlist ko yaba ku ma TV cyangwa ku ma radios urasanga inyarwanda arizo zifite power play nini kurusha inyamahanga ni hamwe na hamwe ariko majority yo ariko ugasanga hari still hari akantu kakibura kuko urabona nimba mbere hari ibitaramo byajyaga bibera za Petit Stade turabizi twari tukiri bato ariko twarabyitabiraga bamwe ukaba wabwira mama wawe cyangwa papa wawe cyangwa undi muntu akaba yagwereza n'ibihumbi bibiri ukajya muri concert ariko ubu ngubu ibitaramo nk'ibyo ngibyo ntago bigikunze kubaho ubu ngubu abahanzi bose bagiye mu tubari kandi mu kabari hari wenda wa muntu nimba ngiye nakaga dadi cyamami amafaranga yo kujya kureba wenda tuvuge Boravani muri Petit Stade areta yumva kari concert ngiyemo ariko na nimubwira ngo yabereye mu kabari runaka areta avuga ati no urashaka no kujya kunywa inzoga n'iki mu kabari ajyamo abantu banywa inzoga urumva hari limitijeho so icyo kintu abahanzi bo ubona ni nk'iruhe ruhare babigiramo kugira ngo ibyongere bigaruke za concert za Petit Stade zongere zigaruke twongere tubone ibitaramo imbere ko nsubiza ikibazo ari ikintu nigeze gusoma mu nyamakuru n'icyanshimisha nimba ari kugiye ndiba ari babajije umuyobozi wa East African Party abaza ngo nokwe Medina Ben abaha amafaranga menshi aravuga ngo ba Medina Ben ngo nuko baba biyubahishije sibyo ndibaza nimba ari asomye ngo nimba ari kugiye nimba ari kunyarwanda sinze then baravuga ngo bariyubahisha ngo abandi ngo bakora ibitaramo mu tubari mu biki muri iyo mpamvu ndumva bijya gusa n'ibyo uvuze mu by'ukuri urumva ko na introduction nangije avuga ngo bitanshimishije ibyo umuyobozi wa East African Party bishatse kuvuga ko n'ibyawe bitari bunshimisha kubera iyihe mpamvu babaho bate ukora umuziki udakora kandi kazi wanze gukora mu tubari wabahute nuvuga Medina Ben impamvu wenda mpere kuri ibyo nimba na commentaire kuri iyo nkuru nigeze gusoma nuvuga Medina Ben baba hanze y'u Rwanda ntago tuzi n'ibindi bakora wenda bibaha amafaranga ntituzi n'undi buryo binjizamo amafaranga ntago nibaza ko biyubahishije mu muziki wawo kwari ukubera badakora ibitaramo mu tubari ntago ariko nibaza biyubahishije sinibaza ko baniyubahishije ahubwo
Imana yabahaye umugisha umuziki wabo urabahira abantu benshi barawukunda bagira igikundira abantu barabakunda ni nabahanga bakora neza bakora imiziki myiza abantu barayikunda ariko ntago nibaza ko gukora igitaramo mu kabari ari ukwisuzuguza cyangwa ni nabyo byatuma abantu bataza mu gitaramo cyangwa kuri Petit Stade kuko ntago wambwira ngo dufate urugero Buravan kugyanga azabone contra nk'ya East African Party azicara umwaka wose sinza amafaranga bamuhaye nimba ari miliyoni y'amadolari yamutunga undi mwaka kuva mu kwa mbere kugira mu kwa 12 East African Party baye n'urugero nanze sinibaza ko ayo bamuha so nukuvuga akeneye gukora from mu kwa mbere kugira mu kwa 12 yinjiza amafaranga kugira ngo ashobore kubaho so nabana bahanzi wibuka abanzi ni benshi East African Party nitanze n'urugero niyo impamvu ndimo kwitanga urugero nicyo gitaramo gikomeye kigira ikindi cyari guma guma sibyo guma guma nayo ibanka ameza 3 hakaba asiga ameza 8 kandi ameza 8 asigaye nayo ukeneye ko kwishyura ama rent ama modoka n'ibiki byose so nuvuga hari ibintu bigiye kuba umunsi ku munsi bigwa amafaranga cyangwa bya bitaramo bike byaba yabizo za guma guma yaba za Salax Awards nimba zizagaruka n'iki yaba na za Kigali Up Music na za East African Party cheri cyaza za Beer Fest n'izindi tujya twumva keretse zishyura umuhanzi ntayo bishyura nyine abo bahanzi b'abanyamahanga ukavuga uti nimba uzanye bazanye Diamond bakabihumbi 30 by'amadolari 40 by'amadolari n'urugero urabiha Bravan cyangwa urabiha Soshomula icyo gihe ashobora gufata aya mafaranga ka manager umwaka wose atongeye gukora ikindi gitaramo kugira ngo yiheshe agaciro nk'uko bamwe babitekereza ariko nimba atari uko bimeze nimba ukoresheje abantu bahanzi batatu muri East African Party ba Mico the Best bazabaho bate ba Urban Boys bazabaho bate ba Dream Boys ba Knowless nuko icyo nabo barindira igihe muzabategereza nyuma y'imyaka 3 so no kuvuga utubari natwe ni ahantu ha entertainment ni ahantu hatanga umunezero nubwo abafana baraza ikibazo ntago ari abahanzi ikibazo ni abanyarwanda dusuzugura ibintu tutazi no gukunda ibintu hanze barirekura ba Chris Brown bakora ibitaramo from Monday kugeza Sunday bakora kuwa mbere njyama concert nagiye njyamo y'abahanzi hariya ntabari kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu gutyo hano nibande ba ukoze igitaramo kwa mbere kwa kabiri hazande so nubwo abantu babo bakunda ibintu mu buryo bakene programa amatike aba yarashize mbere kase uko uko umubona buri munsi ahubwo akakwishima ko umuntu ukunda umubona buri munsi kandi nabwo nibaza ko mutubare batarimba buri munsi nabo ni mu ma weekend akenshi gusa so ntago nibaza ko ari cyo kibazo ikibazo kiri muri twe turasuzugura nubwo iyo ubonye Ivan rimwe uhita umuca amazi ah Ivan naramubonye ubwo byararangiye nanasura n'indi ndirimba ah yose wa Ivan natwahuriye muri quelque part so urumva gi ni ikibazo cy'umuco wacu twe abanyarwanda turasuzugura abantu ntabwo duha abantu agaciro bakwiriye nimba ubonye Ivan muri quelque part abandi bita bimuha umugisha wo kumukunda burundu avuga nimba nshoboye kumubona muri quelque part nasohora album nzahita nyigura ni gutyo abazungu cyangwa abandi bo hanze bameze ni ukuvuga nimba nyagize amahirwe kubona Ivan mu kabari nshimi ah avuga wa muhabwe none mfite amahirwe none umukunda naranamubonye nshobora no kwicara no kumeza tugasangira aho niho uhita muha support ikomeye ndavuga none Ivan ubu ngubu indirimbo ya mbere asohora ni ngiye uzayigura kuri Spotify mbere y'abandi kuri Amazon ni njye uzayigura kuri iTunes nasohora album ni njye uzayigura najya muri concert ni njye umuntu wa mbere uzaba wicaye ku ntebe ya mbere kuko Ivan ndamubona buri munsi ni ikibazo cyacu twebwe ikaba ni ikibazo cy'aba promoters bamwe na bamwe nabo basuzugura abahanzi nimba koze ibitaramo nkuko agatangira kumuvuga nabi nimba dufata urugero wasomye nk'iyo interview dufata uvuga ngo ba Medibari yubashye nibyo bituma umbaha amafaranga menshi so ubwo mica arahita mera gute arahita cika intege none n'umufana ubisoma nawe najya kubona Mico mu kabari niba abahanzi baje kwitesha agaciro so urumva communication ni ikintu gikomeye n'uburyo tuvugamo abantu n'uburyo duha abantu agaciro dukwiye guha abantu agaciro n'ukurikiye IBM none ukamenya ko iyo ugize amahirwe kubona umuntu ahubwo byagakwiye kuba amahirwe yo kumukunda kurushaho kuko uwo muntu ubushobora none se ko ukunda arakeruke ndagufuta zepfa nanamubonye no mu buzima kariyeri de igiye no kurangira tutanamubonye niko twamukunze ariko nimba ngize amahirwe yo guhura na Rafiki ahubwo nagakwiye kubishima twebwe tugira ikibazo y'umuntu yicishije bugufi mukamenyerana uhita umuca amazi ari we muco mubi rero hanyuma reka tugaruke gatoya ku bahanzi nk'abahanzi warukomeje kuri Rafiki Rafiki ni umuhanzi wakoze abanyarwanda bose baramukunda ariko uyu munsi ntabwo ntagaron top nta nubwo tumufata nk'umu legend ibyo byo wabivugaho icyo ubona biterwa n'iki abahanzi b'abanyarwanda kariyeri zabo zita zirangira gutyo tubikaraye ntabwo navuga ngo kariyeri z'abanyarwanda zita zirangira gutyo tuzikarangira ahubwo mu ruganda rwa muzika umuntu arakundwa igihe kikavaho hari uzaga kundwa umunsi umwe bikarangira hera kuri Ibala ino ndirimbo abantu babyina ya bamwita Mangwe Malwen uyu wo muri South Africa no se ubu ntibyarangiye si indirimbo yaje tugacibira abantu bose basigaye bagwa ariko byararangiye no se tuvuga ngo ni ukubera iki hera kuri ba Ayaz Replay yaraza dukubita indirimbo imwe twese turasara ariko sisko ari he
ba Chris Brown ubona bitaramanutse Nicki Minaj ubona uri amwana ataraje akamumerera nabi yeah so Cardi B yeah no kuvuga muri music hari umuntu uza agakubita abantu bagasara bikarangira hari umuntu uzaga kubita indirimbo ebyere eshatu bikarangira ba Craig David album zikaza zigaca ibintu album ya kabiri akayisora bikanga hari umuntu uza akamara igihe nk'abano ba Rihanna ba Chris Brown bamaze imyaka myinshi hari umuntu w'umwami nka Michael Jackson so ikindi none no kuba ibyo ndimo ndagwa urugero mpuzamahanga kugira ngo uhite wihe igisubizo cy'imbere mu gihugu rero ntabyo ni gutyo nta yindi mpamvu aruza kitwaza ngo itangazamakuru ngo ntiri nyina ngo kugira umuziki bisaba ruswa bisaba giti jamais no kuvuga indirimbo nziza nta uwayo te ntushaka kuyiniga ntabwo bishoboka hari indirimbo ikundwa nta effort n'umuhanzi n'umwegeza ashyiramo hari indirimbo ikundwa kuko umuhanzi yashyizemo effort hari indirimbo ikundwa kuko wishyuye amafaranga hari indirimbo ikundwa kuko abapromoter bagufasha aba agent so nubwo ibintu byose nta formule ahubwo umuntu yagiye gukora umuziki ibyo byose urabigerageza icyo kigukundiye akaba ari cyo gishoboka so kuri Rafiki rero birababaje kuba abantu batamufata nk'umu legend Rafiki n'umuntu wazanye injyana turasara n'umuntu wakubitaga stade amahoro tukirukanka twese tugasimbuka stade abapolisi bakankubita nshaka kureba Rafiki so urumva n'umuntu kuri njyewe ngiye kugitijyanye ndamwubaha ndibaza ko nawe arabizi mufata nk'umu legend ko yabaye idol wanjye yabaye umuhanzi nakundaga so ine nacyo nakubwiye abahanzi barasuzugura bo mu Rwanda benshi ntibubaha bababanjirije nk'ubu Rafiki ashobora gusaba Medi n'urugero ntabwo ari byabayeho ashobora kumusaba collabo ugasaba Medi igize uwa danje cyangwa hari n'ama histoire njya numva y'abahanzi umwe usaba collabo akamwigira wa tare akamuca amafaranga nkibaze uyu mwana uje ejo bundi muntu yari idol wawe ntanugujije no ishema byukora n'urugero wenda Rafiki atinyutse kugusaba collabo ari wawe akakwiye kuyimusaba umwubahira icyo umuntu ayikorana umwereke kumwubashye kuyana kubera inspiration yaba inspiration y'uruganda rwacu twese n'abandi benshi ibyo byose biza bikagaruka kuri bya biri mu kanya navuze byuko muri rusange abanyarwanda kubaha umuntu kuko mumenyereye cyangwa se no kugumya aho hagaciro k'ubuzima bwe bwose kubera ikintu yagezeho ariko bigenda ibyo biza muri domaine zose tuzi na ba Alex Kagame tuzi biki kugira ngo uzabone mizi hano mu Rwanda y'amazina y'abantu bacivinze ibintu bageze ku bintu ya ariko hari piyogero Isudi wakoze cyane ku mwanya wawe waduhaye uracyari mu Rwanda kugeza ryari kugeza mu cyumweru gitaha Esubira muri Amerika uzabasuze cyane so wakoze cyane ku mwanya wawe waduhaye turagushimira cyane hanyuma dusoza wagira ubutumwa ugenera abakunzi bare abari abafana ba Isudi abakunzi ya Isudi yari umunyamakuru wabamukunze nka MC ni ubuhe butumwa wabagenera ubutumwa ubundimo ndavuga ngo ubutumwa ubundimo ndatanga kugira ngo mfite campaign runaka cyangwa iki ariko ubutumwa nsigaye mvuga muri kino gihe nge ni kwa nshingiye kubera byambabaje byagira kwa Steri batwitse muri Nyungwe ni uburyo abanyarwanda tudashima cyangwa se tutanareba kuko ntabwo nibaza ko nabita abacengezi baza bakagera ku muhanda wa kaburimbo nta munyarwanda wababonye cyangwa se umuturage wabafashije so mu muturage ni ndashima umuntu utanazi no kwiga none utigira ku byabaye mu Rwanda muri 1994 ukuntu intambara n'ibiki ibintu byose warangiza ukemera kwa Steri bakayitwika bakica abantu ubireba nawe wabigizemo uruhare wangiza ntubatange ku nzego z'umutekano so ni ukuvuga abanyarwanda icyo mbasaba twigire ku mateka yacu tureke kwibagirwa vuba kuko wibuke ko intambara ibaye ni njyewe ni Ivan n'abaki tuzapfa cyangwa tuzahunga mu mashyamba abarimo baragushuka bibereye muri ibyo bihugu barimo byaba bari muri za Zimbabwe za Burayi bimereye neza me bibarabikora kujya bibonera amafaranga yo kwibera wowe umuturage wibereye arasi kwisuka baragushuka nawe ukabyemera bro usibye wowe uzakwita nanjye uzaburi muri ame mukira n'umuryango wanjye n'umuryango wa Story na ba Ivari nitwe we muhemukira ntugiye ngo uri muri ahemukira abayobozi abayobozi n'aba ministri se bafite ama connection nabo bakicira bakigendera ariko wowe n'umwana wawe n'abazagukomokaho na Alisudi n'abana be bamukomokaho n'abaki nitwegwe n'igihugu muri rusange ubuhemukira kuko abayobozi nimba utishimiye ubuyobozi ejo buva wakajya ubundi so tujye twihangana dukunda igihugu cyacu dukunda ibyacu dufasha abayobozi bacu kandi mujye mu gihe cyose nsigaye nshimira Perezida Paul Kagame kuko ibyinshi niwe twabigezeho kubera so tumufashe tubintware natwe tubintware kuba intware rero si ukuba intwari nka Fred Rwigema cyangwa ba Thomas Sankara n'abandi cyangwa ba Paul Kagame kuba intwari ni ugukora icyo ushinzwe kandi ukagikora neza nimba uri umunyamakuru ukabishyiramo umwuga nimba uri kameramani ukabishyiramo umwuga nimba uri umuhinzi umwuga nimba uri ukomanta hepfo kuri komante ugakomanta udaseba ntiudatukana nimba uri ukunda IBM ugasoma mu buryo bw'inyamwuga Alisudi nawe akagerageza kuba umuntu mwiza ubaha ukunda ufasha n'ibiki so nibwo butumwa kandi thank you so much IBM ujye utekereza bera kongera kuba wazongera kugaruka gutura mu Rwanda cyane ijana ku ijana ndabitekereza
ya ubuzima nibwo butanyemera kuba ubuntuye mu Rwanda ariko mu mitekerezo umutima byose biri mu Rwanda urakoze cyane urakoze cyane Ivan.